Yes, turi kuri Kigali Palace Stadium ahasojwe umukino wa gishuti hagati ikipe ya Rayon Sports na AS Kigali. Umukino urangiye Gikundiro itsinze igitego kimwe. Nanone nkuko byagenze ku mukino waherukaga wa Mukura Victory Sport ni igitego cyatsinzwe n'umunya Senegal Fare Nganye. Uyu rutahizamu rero akaba akomeje kumenyera nyuma y'igihe kinini yamaze mu mvune, dore ko yaje no muri Rayon afite imvune, ariko gake gake ngo biri kugenda biza. Yewe n'uwo muvuganye nawe ubwe aragutangariza yuko ageze kuri 50-65% agenda akiruka imvune cyangwa se agenda abizamo. Hagati aho ngaho ariko na igihe Sport ndetse cyangwa se nk'abanyamakuru twaganiriye n'umuvugizi wa Rayon Sport Ruben Ngabo Icondo akaba atangaza inama avuga ati fite icyizere cy'uko haba abayobozi ba Premier League n'aba Ferwafa bombi bajejwe gutegura championnat bazabikosora bakaba bakongera rwose kureba ingenga bihe ya championnat ikaba yakomeza ati kuko bitabaye ibyo nikurikiza iyi gahunda yo guhamagara abakinnyi imbere y'ibyumweru bibiri ngo ikipe nationale ibe bizarangira kabisa itabaye n'ibinatondeka abibara neza cyane. Nkurarikiye gukurikira icyo kiganiro kugira ngo ubisobanukirwe neza cyangwa se ubyumve uko agenda abivuga muri rusange. Ariko agataho ngaho akavuga ati twebwe n'ubundi nka Rayon Sports biteguye baracyakomeje kwitegura ngo umukino bafitanye na APDFC tariki 19 muri weekend itaha, ahubwo ati twebwe n'ubundi nitwe tuzawakira twe turacyakomeje kwitegura. Ibyo byose ndabikurahikira mu kiganiro twagiranye ugomba gukurikira hano kuri GS Sports. Twebwe nka Rayon Sports nta kintu ibyo twagomba gusaba byose barabizi, ariko n'ama equipe yose yo mu Rwanda, ama equipe agize Rwanda Premier League, agize championnat cyiciro cya mbere mu Rwanda, yose yagiye agaragaza impungenge bafite mu buryo bubiri. Kukuba shampiyona ubwayo kuzarangira bigoranye kubera ko nta minsi hari yo kuyikina. Mu gihe twaje twumva ngo ta ikipe y'igihugu ngo ifite match mu byumweru bitatu ba ubwo muhimu wahagaritse shampiyona, ntago twazabona umwanya wo kuyikina. Narabisobanuye ndababwira nti ubu igihe twakomeza muri iyi style turimo dukoramo, shampiyona y'u Rwanda yazageze mu kwezi kwa 12 itarongera gukina. Tugumye muri ibi kubera ko harimo mu kwa 10 dufite imikino 3 y'ikipe y'igihugu, mu kwa 11 dufite imikino 3 y'ikipe y'igihugu, mu kwa 12 dufite imikino 2 y'ikipe y'igihugu. Bivuga ngo muri ibyo nabi twazageze mu kwa mbere tutarongera gukina, sibyo? Bibaye ko u Rwanda rubona itike ya cyane, which we wish, nibyo twifuza. Ubwo byaba bivuga ko noneho tuzageze mu kwa gatatu tutarongera gukina, sibyo? Ntabwo rero amateka avuga ko igihe kimwe byabaye mu 2016 ni ibintu nagiye nsubiramo kenshi. Ubwo twari twakiriye cyane hano tugakina na Sekafa y'abebe muri Ethiopia, icyo gihe byarangiye shampiyona irangiye hafi mu kwa 9. Ubu ntabwo bishobora kuba ko kandi CAF yashyizeho amategeko ategeka ko itariki 30 z'ukwezi kwa gatandatu ugomba kuba watanze amakipe azaguhagararira mu marushanwa ya CAF. So dufitiye icyizere ubuyobozi Rwanda Premier League na Ferwafa ko bari bukora icyo bita reassess, rethink, reconsider ku buryo bashobora kuhemera ko twongera gukina. Ndabisubiramo, mfite icyizere ku itariki 19, 18, 20 shampiyona izakomeza. Urasaba ko bahindura icyemezo bafashe bakagira uko baborohereza, ariko ni ubuhe buryo ubona byari gukorwamo iyo bitagenda kuriya? Kuko bigaragara ko ikipe y'igihugu ifite imikino myinshi gushaka tike ya CHAN, gushaka na AFCON, byose bigahurirana. Mwumva nk'abanyamuryango itekerezo mwatanga byari gukorwa gute? Njye naki twebwe nka Rayon Sports ntabwo tusabe dufite buri ofisiye, ntabwo bazareba ibikwiriye babikore, kuko twebwe nibyo twifuza. Twe turabanye muryango nk'abandi, ntituri ba jeyi ngo badutreating in an exclusive way, badutreating twebwe ubwacu. Oya, bareba ibikwiriye. Ikiza nuko abanyamuryango bose muri shampiyona bagaragaje impungenge zabo. Hanyuma ngiye ku giti cyanjye noneho nk'ureba umupira, icyo nisabira ni kimwe, nihubahirizwa amategeko, bemere ko iminsi 5 mbere ya match y'ikipe y'igihugu aribwo dutanga abakinnyi. Ni ibintu biri general all over the world, universal, niko ku isi yose bigenda. Iminsi 5 mbere ya match twemere ko aribwo dutanga abakinnyi. Nkubwira ikintu bivuga, tuvuye kuri match ya Benin ku itariki 15, bari kuya abakinnyi weekend ya 18-19-20 dukinnye match za shampiyona. Abakinnyi 20 nimugoroba basubiye muri camp, bakinnye match ya 26 yo muri Djibouti. Ya Djibouti, sibyo? Baragarutse bakinnye match ya kabiri yo kwishyura hanga ku itariki 2, ndumva iri ku itariki ya mbere cyangwa ya kabiri, bagarutse muri shampiyona. Kuko dufite indi match ku itariki 11, nibo bakinnye ku itariki ya mbere match ya cyane, bivuga ko warekura abakinnyi bakaza ku itariki enye bagakina match za shampiyona.
enye eshanu hanyuma eshanu ni mugoroba bagasubira muri camp y'ikipe y'u bagakina match ku itariki 11 gurutyo nibitagenda gurutyo ntabwo champion y'u Rwanda izarangira ni igitekerezo cyanjye bwite opinion ya equipe nka Rayon Sport ntayo aba batrete ikipe zose uko bikwiriye mu buryo bungana mu buryo buri iko bye ku favorize ikipe bye gu favorize iriya bye gu penaliza iyi ngiyi bye gutsikamira iriye barebe uburyo championnat yacu y'u Rwanda yakinwa kubera ko the end of the time havuyemo kuba ari entertainment abaturage mubonye abaturage bari hari hano barimo celebra umupira mwiza barebye ku mpande zombi turanashimira cyane AS Kigali ni nikibazo mu buryo buri financial ni ikibazo gikomeye cyane kuba uyu munsi hari umunyamahanga waje gushaka akazi mu Rwanda akakabona guhera mu kwezi kwa gatandatu tukaba tugeze mu kwezi kwa 10 yashize amezi ane afite match imwe ebyiri eshatu za championa ni birababaje twakabaye dufite match nyinshi rero birebweho kandi ndabisubiramo twe nka Rayon Sport dufite icyizere ubuyobozi bwa Rwanda Premier League n'ubuyobozi bwa Ferwafa ko bari bubitekerezeho bakahindura umwanzuro bari bafashe ngabo bikomojeho mu gihe wenda bitarakunda muri icyo gihe aba bamwe bari guta ku bukene kuri icyo cy'abanyamahanga gikomojeho umwe mu bayobozi b'ikipe nawe twahoze tubiganira ejo bundi ambwira ati ibaze ngo kuzana nk'uwo munyamahanga akabageje igihe cyose na match eshatu zingahe arakina umuhembere imyitozo gusa ariko mu gihe bitarakunda na Rayon Sport ni ikipe y'abafana iri kugerageza gushaka match nyinshi za gishuti kugira ngo wenda nubwo bushobozi nibwo buzemo ariko nabo bakinnyi ni bagumye kwicara complete hakaba rero nabandi bavuga ati ariko ku makuru yavugwaga ku nama ngo yarayibaye muri Premier League uvuga ati ariko twe tubwira hakiri kare nibiba ngombwa na chômage technique ibe yabaho kuko turabona ariho bigana urumva iyo aho ho byahagira byo gushyira abakozi cyangwa se abakinnyi muri chômage technique icya mbere navuga nuko ubivuze neza uwo muyobozi w'ikipe mwaganiye no Rayon Sport oya hari ikintu kiri kuri social media kiri muri media y'u Rwanda gisa nkaho Rayon Sport Rayon Sport irashonje Rayon Sport abakozi bayo barapfuye niyo mpamvu birirwa barira nta kibazo dufite reba fresher dufite nta kibazo na kimwe dufite ibibazo bihari ni ibibazo bisanzwe si bishya hanyuma ikibazo kikwiriye kureberwa mu buryo bwa rusange ruhago y'u Rwanda nidatabarwa ndi kuvuga ruhago ntaga rireyo ruhago Rayon Sport iri muri ruhago very fortunate ariko Rayon Sport nizindi kipe nizidatabarwa abakozi abakinnyi abatoza baraza kunanirwa guhembwa abikozwe bigizwe mu ruhare n'ubuyobozi bakabaye aribo babarebere gusa ndabisubiramo ibyo uvuga ngo bya chômage technique sinimo mbibona bigera kuri urwo rwego dufitiye icyizere abayobozi ba Rwanda Premier League na ba Ferwafa ko bari bwongere bagatekereza bwa kabiri bagafata umwanzuro w'uko aya ma weekend nagiye mbabwira tuzagenda dukina ndabibasubiriramo bwa kane hari fite icyizere ko ku itariki 19 18 20 champion y'u Rwanda izakira ni wowe uzakira ubwo ni imyiteguro yo ku ya match twebwe turi niyo mpamvu ubona kwa gatandatu utaha ubwo ni locantien 10 na zingahe 16 cyangwa 14 15 amavubi azakina kwa kabiri 15 weekend itaha niba tana twemera ko dukina champion niba twemera ko dukina champion turakomeza imikino ya gicuti turababwira ngo buri weekend turabashyira mu match twebwe turaba entertainment mwumvise umuziki n'ubu aba DJ bari gucuranga icyo kurya n'icyo kunywa kirahari umupira mwiza murawurebye twebwe turakomeza gukora inshingano zacu gusa tuributsa rwo abayobozi ntagari ukubinginga so kubabegingira ngo Rayon Sport irapfuye twebwe nta kibazo dufite ibibazo bya mikoro biri muri reyo Rayon Sport iri mu equipe afite ibibazo bya mikoro bike ugeranyije n'abandi 10 na bangahe bari muri shampiyona ariko nujya kureba muri ndorerwamo ukarebera ku makipe imwe abiri atatu afite ikidakama afite amafaranga ahora arifura uzirengagiza abandi banyamuryango barimo bapfa barimo bicwa n'inzara ibyo ni ibintu twakabaye turwanya nka umbrella nk'umutaka w'umupira muri rusange mfite icyizere ko Ferwafa League bari bubikosora njya karukangi kanyuma dusorezeho kubakinnyi bitego match ebyiri farenganye ibitego bibiri nyuma y'igihe kinini cyo yaramaze mu mvune equipe noneho ya Rayon Sport urabona mayonnaise igeze ifata Robertinho ibintu byari kugenda abishyiramo gute ugerageje kutubwira ku equipe muri rusange no gusobanura umukunzi wa Rayon Sport hari ikosa rimwe tugira byo gufata umupira nk'ibintu biraho umupira ubu ngo wabaye science abantu baragenda bakawiga twagize ibyago Robertinho umutoza wacu yaje habura igihe kitageze ku kwezi ngo champion itangire
yamubyibuka yaraje areba match ya Musanze araza toza match hano ya Muhazi atoza match ya Zamu duhita dutangira championa byari bigoye ko ahita abona iyo automatisme abona no harimo no kugarura abakinnyi Richard ndayishimiye umupira ari gukina uri ku rwego rwo hejuru Fonganya ari ku rwego rwo hejuru byari bigoye ko duhita tubona umusaruro mu byumweru bingahe bya mbere ni nayo ingaruka yo gutakaza imikino ibiri ya mbere mwabonye anga ariko itara dutsinze birashoboka ko nta hizadukura ubu ngo byamaze guhura dutsinze igitego kimwe ku buse ariko abantu bari burebe highlight mwese ngo mufite ama cameras abantu bari burebe highlight murarebe ibitego twahushije imbere y'izamu amapoto twayateye action ya Basane n'ubu ngubu felicitations kuri Cuzuzo Emega Yera koze save ikomeye navuga nti Rayon Sports yata igeze byibura ku kigero cya 80% ifatisha naho kuri Fonganya waruvuze uyu ni rutahizamu wabaye MR Bitel wa championnat ya Senegal mu 2022 hashize imyaka 2 ntago ari kera yarahavuye ajya muri Morocco ajya mu ikipe ya Itihad Tanger ni ikipe ikina Botola League champion ikico cya mbere muri Maroc arahakina arahava sezo ikurikiyeho ajya Czech Republic agira ikibazo cy'imvune bibaho uyu munsi ari Kigali turimo turamwanda ratinga turimo turamuha agaciro adakwiriye reba mu maremize mereza nguhereza arimo arafasha ekipe mu buryo bwo kudefanda imipira y'ikirere yose arafasha ekipe no ari deadly we baro yabonye imbere y'izamareta finishing so we probably have the best striker muri Rwanda Premier League muri championnat cyo cya mbere mu Rwanda ufite rutahizamu mwiza kurusha abandi haba muri profile kuko urebye ahantu yakinnye nta urakina nkahe hanyuma icya kabiri no mu bushobozi noneho kubw'amahirwe ubu ngo tuvugana ageze kuri 50% ngiye twari turimo tuganira arambwiye ati ubu ngeze mu 50-55% ntagaragera kuri Fonganya wa wundi dushaka nawe ntagarabuye ntagarabuyifuza ngayibaze none nagera kuri 70 nagera kuri 80 ubwo rekane kwivugira ibya babakinnyi babo bakina n'abana babo narababonyeje ubundi bakina n'abana babo barimo barya amapoto batsinze bitatu kuri bibiri ariko bisaba ko babaha amapenaliti reka ibyo mbyihorere nibyabereye Musanze reka nabyo mbyihorere ariko hashtag uyu mugoroba iragira iti baratinya ukuri baratinya ukuri baratinya ukuri bafite impamvu zo gutinya barimo bararwana gwe mutubabare mufunga championa mutubabare n'ukuri imbere y'Imana mufunge championa tuzongera gukina mu kwa kabiri mwaka uta baratinya ukuri kuko barimo barabibona kandi uburyo irimo itembera bakabona uburyo n'intare kuzitsinda bikomeye kavuga ati reka duhunge cika baraguhiga rero ndabigutangarije championa nigira igaruke twikinira umupira nta kindi match itahayo ariyo wenda muramenya oya ntago hari ibiganiro bigomba kuba hagati y'abayobozi ba Premier League muri rusange ama equipe yose uko ari 16 twe kubirebera kuri reyo twizeye ko impinduka ziri bubevuga.